mbega urubanza rw'amayobera twese twari dutegereje kumva imikirize yarwo. Aha niho menya ko kuyobora bisaba impano. Inkuru ya Munyana uretse kuba yari iri kudutera gahinda, yari iri no kudutera amatsiko menshi cyane. Gusa nkanjye Ruzirampuhwe natangiye kwibaza byinshi ku mayobera y'ubuzima, ariko isomo ryo kudacika intero rizanguma ku mutima iteka. Nakomeje gutega amatwi umukecuru Munyana nawe akomeza agira ati buruko nabageze aho ngutsinda urugamba intwaro y'ingenzi nabaga mfite yarantenguhaga. Umutima watangiye gutera usiganwa n'ubuzima, kwiheba kumbana kwinshi nibaza icy'isi iri kunshakaho ndakibura. Nibajije umwenda w'isi naba narafashe ngo wenda nyishyure, ariko mbona amahoro. Kwiregura kwanjye nta shingiro byari bifite, kuko ijambo navugaga ryari rimwe gusa ntindarengana. Bambaza ibimenyetso n'abatanga buhamya, nyerekana abo basore nuko bakanyihakana bose, bakemereza icyarimwe ko nakoshereshe imbaraga z'abazimu b'abanzi bacu. Nuko nyica umusore ndetse nkanakomeretsa undi. Gusobanurira abaryama ko abo basore bombi barwanye byo byari byoroshye, ariko kubemeza icyo bapfaga byo ntibyari gukunda. Bucura yarahagaze imbere yanjye impumuro nari ndi kuyumva, ndangurura ijwi mutakambira mubwira ntimbwirira aba bantu ukuri, nticwa nzira ubusa ndakwinginze. Gusa uko nari gusakuza kose Bucura ntabwo yari ari kunyumva, kuko nawe yari yapfuye amatwi. Nubwo yari yagaruwemo ubugingo, ubushobozi bwe bwo kumva no kuvuga bwari bwagiye, wenda yashakaga kundengera akabwiza ukuri ko nikuze ari we wamuciye ikiganza, ariko ntibyari bukundi. Nawe umenya atarazi icyo nari ndi kuzira. Gusa nzi neza ko kumbona meze uko nari meze byamuteraga intimba nyinshi ku mutima. Ntabwo amarira yabuze ku matama ye, ariko amarira si ikimenyetso, niwe wagombaga kubivuga. Nubwo Bucura nta kindi yamfashije, ariko byibura narishimye kumenya ko agihumeka umwuka w'abazima. Kumubwira ko mukunda ndetse mushimira ko yandinze umuhoro wa nikuze, ntacyo byari gutanga, nabigumanye mu mutima wanjye ndabyiganiriza. Ndangije ndishimira nti urakoze. Nibajije impamvu ibisekuru byagumishije Bucura ari muzima kandi atarabasha kuntabara. Nikuze yaraje ampagarara imbere arambwira ati narakubwiye uri ikivume, nta muntu n'umwe wagukiza urupfu rw'uyu munsi. Iyo udashaka kuntwara umukunzi wanjye ibi ntabwo byari kukubaho. Iyo ugiye uzambwirire Cyizere ko mukunda cyane, ndetse ku igihe nikigera urukundo namukunze nzarumusangiza. Iyo yagiye ugira urugendo rwiza usanga ibisekuru byacu. Naramubajije nti ese mama raha Nikuze yitse imitima taraha, nawe yaje kwihera ijisho uko ubuzima bw'ikivume yatwise buri kugenda ku iherezo. Naramusubije nti umumbwirire ko mukunda nubwo ntigeze mubona. Nikuze yaranyegereye n'ibyishimo byinshi arambwira ati ni gute ukunda umuntu utazi kandi uzi neza ko watagukunda? Ayo mahomvu sinayamubwira, ahubwo sakuza niba umukunda ko kubimwibwirire. Nikuze yarahindukiye aragenda, ariko nifuzaga kubwira mama ko mukunda, kuko nari ngize ku iherezo ry'ubuzima. Numvaga ntashaka kongera gukora ikosa ryo kugenda ntabwiye umuntu ko mukunda kandi ahari. Inama ya Kanyandekwe n'abasaza yarateranye, umwanzuro uzuvuga ko ibyaha bimpama, kuko ibimenyetso byose bibigaragaza ndetse n'abatanga buhamya babyiboneye nabo bakaba babyemeza. Banzuye ko urwo rubanza runyuze mu butabera kandi ibisekuru byacu nabyo bibyishimiye. Nitwa ikigwari, ubwo sinari kujyanwa hamwe n'intwari, ahubwo umubiri wanjye wari kujugunywa kure cyane mu misozi y'abanzi bacu. Nuko ibigona n'ibindi bisimba byiye bikampindura ibiryo byabyo. Uwo mwanzuro washimishije abaryama bose bakoma amashyi bati niyicwe niwe watuzaniye ishyano mu muryango wacu. Umuriro barawutunganije, inkwi bazisukaho amavuta agurumana. Nkomeza kuvugira mu mutima wanjye ntindarengana.
uko bari bari gusukaho amavuta nari ndi gushimira bambaye hafi muri ubu buzima bwuzuye amayobera. Kuko byari biri kose sinabuza bankunda. Nubwo nabanyanga bari benshi cyane ariko gushimira bari ngombwa igihe ugihumeka. Imihango ibanziriza kushyira umuriro ku nkwi yari iri kugana ku musozo. Nuko kanyandeko n'abasaza b'iwacu bayobora umuhango. Wa nyuma bazenguruka izo nkwi bagira bati: "Twaguhawe n'ibisekuru ngo uzazugirire umuryango w'abaryama umumaro. None warabisuzuguye aho ubu butaka ubuhubu umuvumo. Tuguhaye iki gihano ngo wowe n'umuvumo wawe musubire iyo mwavuye kandi ntimuzagaruke. Wiswe ikigwari ntituzigera tukwiyambaza na rimwe." Uko barimo bazenguruka bavuga baryama nabo barabafashaga. Nuko nanjye umutima wanjye wuzura agahinda, ntangira gusezera mvugira mu mutima wanjye wari wuzuye agahinda ngira nti: "Ese wa buzima we ko waruzi kuza mbabaza gutya kuki wemeye ko mvuka? Niki wungutse mu kunyima ibyishimo kandi ari byo nkeneye? Singishoboye kukwinginga ngo ndeke nkomeze kubaho kuko nanjye nkurambiwe nk'uko ndambiwe. Ubu ibyanjye nawe bigeze ku ihundi kandi nawe wa mana we kuki wandemye undemeye uyu muru? Nagusabye kubaho nkaramba none dore urabinyimye. Kuki wanyimye amaso nkira agahinja nari nagwiza mu nkuru zawe zose numvishe? Bavuga ko ushobora byose ngaho mana ntunkize uyu ndebe uko bene wacu banyanga basa. Nuko nanjye nirebe menye ukonsa. Niba ushobora byose ntunkize uyu muriro ahubwo mpa kureba mbona abana bangiriye neza. Nitegereze iriya misozi numva bavuga nyirebe bwa nyuma n'ubundi ubuzima burimo kurangira. Ndakwinginze ngo ntunkize uyu muriro ariko mpe kureba uko ariko mpe kumenya uko umuyaga usa ndebe ibara ry'amanywa menye kuyatandukanya nijoro. Ndifuza kubimenya mbere y'uko uyu muriro mvana mu bugingo. Niyo se wagenda ariko hagasigara ijisho rimwe ryanjye rikareba ibyo ngusabye. Niba ushobora byose ntunkize uyu muriro ariko mpa kureba uko umuriro usa mu gihe ndaba ndi gushya." Ibyifuzo byo byari byinshi ariko nasabaga Imana itajya impaka. Imana ikora ibyo ishaka ariko ntiza ubundi bongera amavuta ku nkwi. Nanjye nkarambura amaso cyane ngo numve niba Imana yansubije byibura nkaba ndi kureba. Nakomeje kugerageza ngo wenda ariko umwijima ukomeze kuba mu maso yanjye. Batondetse inkwi zingera mu ijosi nongera kumva impumuro y'urupfu. Gusa numvaga bitambabaje ariko gupfa ntarebye numvaga ari agahinda. Cyane cyane nifuzaga kureba uko umutuku usa. Ikanzu yamberaga cyane nkarusha abandi bakobwa bose ubwiza. Gutandukanya amabara byari bimwe mu nzozi zanjye. Uretse bucura abandi bose bari bishimye kuko urupfu rwanjye bari bararushakishije kuva kera. Akaziritse umuhoro kari kagiye kuwuca. Nabuze n'umwe wansabira imbabazi mbura n'umwe wangirira impuhwe. Agahinda kegetse umutima wanjye nibaza icyo umuryango maze mu biho bigoye ndakibura. Nari narakuze numva ko ababyeyi bagirira impuhwe abana babo ndetse bagaca n'umugani bagira bati: "Ibyaye ikiboze irakirigata." Nkibaza ukuntu njyewe ndi mubi kurusha ikiboze ku buryo mama atari kundi gata ahubwo akaba ari kwishimira kumbona mvuze induru ibirimi by'umuriro biri kurya umubiri wanjye. Nari ndi kwibaza icyo baryama bategereje kuko nari ndi kumva hatuje cyane. Ninde nari kubaza? Ntawe kuko nari njyenyine ku giti ngeretsweho ibindi biti. Imigozi yo nari nayimenyereye kuko yari yarabaye nk'umuvandimwe wanjye kuko yari yafatanye n'umubiri wanjye. Kiraho nagiye kumva numva ubushyuhe buranyegereye menya ko ari umuriro baje kuntwika. Nuko ndasanyuma ndangurura ijwi ntari gutabaza ahubwo nanze gupfana ijambo ngira nti: "Mama ndagushimira ko wambyaye ukandera nkakura nubwo ntakubereye umugisha ariko ndi umwana wawe urabeho kandi ndagukunda cyane."
nari ndimo kurira kuko icyifuzo cyanjye Imana yari yanze kugisubiza. Abandi bo bari bari kunseka kuko nikuza yarambeshye. Mama ntabwo yarahari, bansubije ko mama dahari. Numva umutima urikanze, nshaka icyo nkorera, amaso yanjye ndakibura. Ariko umutima urambwira ati, mama wawe yanze kuza kureba uko umwana yatwise amezi 9 ari guhinduka ivu, kubera ko mama wawe aragukunda. Byibura umutima wanjye warumbwiye ijambo rinyubaka mbere y'uko umuriro umpuza n'inkwi. Bakomeje kunseka, amarira yuzura umutima. Nubwo mama atabyiyumviye, ariko byibura inkuru yari kumugeraho ko ijambo ryanjye rya nyuma ry'uko mukunda. Narishimye kumenya ko mama atari aho, kuko namenye ko nawe ankunda. Byibura mu nzira injyana ku rupfu, nari njyanye ijambo ryiza. Impanda yo kwegereza umuriro inkwi yaravuze, abana barabirukana, hasigara bazaba ari inkuru. Nuko umuriro bawukoza ku nkwi, umubiri wanjye wuzura ubushyuhe. Ntegereje urupfu, haje ijwi ry'umuhungu risakuza cyane riti, nimusigeho, nimusigeho, nimusigeho. Abari aho bose bahindukiriye rimwe baratangara, bariyamira bati, Cyizere, Cyizere, Cyizere ni muzima. Bamwe barirutse ngo babonye umuzimu, abandi bavuza induru. Mu gihe ngiye kumva iryo zina, byari bisa nko kurota, kuko Cyizere yari yarapfuye twararize turihanagura. Uko bagatatanye, Cyizere yaje yiruka asanga aho umuriro uri atatanye. Nubwo bitari byoroshye ariko yaragerageje. Abari aho bose batinye Cyizere, nawe arwana n'umuriro arawuzimye. Sinari nzi ibiri kuba, numvaga ibintu biri kwikubita hasi nkagira ubwoba, ariko ntegereje ko ndi bushye ndaheba. Cyizere yaratabaye, ubundi ampagarara imbere. Bamwe bamwita umuzimu, abandi bati, noneho munyana atangiye kuzana abapfuye ngo bamukize. Bati, twarabivuze ishyano, munyana azazana kuri ubu butaka, tuzaryakiriza amaboko yombi. Abasore bakanyandekwe beguye amacumu n'imiheto, ubundi babyerekeza aho Cyizere ahagaze. Nikuze yazamutse aho yiruka, nawe araza ahagarara imbere ya Cyizere, aza kurinda umukunzi we. Ibyari igihano byari bitangiye inkuru y'urukundo idasanzwe. Abari aho bari batangiye, mu gihe ngewe nari ndi kwibaza impamvu Cyizere aje kundokora. Kandi n'ubundi igihano nakatiwe ntawagisubika, kuko ibimenyetso n'abatangabuhamya byari biri ku ruhande rw'ikinyoma. Kanyandekwe yabujije abasore be kumasha, agira ati, mube muretse tumenye iby'uyu muzimu uzanywe n'uyu mukobwa ngo ni munyana. Nikuze ntiyarazi ibyo ari gukora, uretse gukurikiraho umutima uri kujyana urukundo. Kanyandekwe ageze hagati ari kudusanganira, yagize ubwoba bwo kwegera Cyizere. Nuko atanga itegeko, agira ati, nimumashe turebe niba ava amaraso, twemere ko akiri muzima. Nikuze hise ahindukira ahobera Cyizere, aramukomeza atega umugongo we. Nuko abari bagiye kumasha babura ubwari kuri imyambi yabo. Cyizere abaza Nikuze aturi mu biki. Nikuze aramusubiza ati, ndi kukurinda, kuva nkubonye nta kizongera kukuntwara. Cyizere yasabye Nikuze gutoragura icyuma akamuca igisebe, ubundi akava amaraso, bakemera ko ari muzima. Nikuze yabigenje atyo, abari aho bose barumirwa, bibaza ukuntu bishoboka, birabayobera. Nubwo nanjye byari kunyobera, sinashakaga kumenya ibyo ari byo, kuko igihe nari mfite cyo kubaho cyari gitoya cyane. Nubwo amatsiko ataburaga, nkibaza ukuntu umuntu wijugunye mu ruzi akiyahura yaba akiri muzima. Umenya Cyizere yari afite inkuru ishyinguye mu mutima we. Nahise ntekereza ko wasanga yarashakaga kwica ubukwe, nuko aratubeshye. Kanyandekwe ntiyari azi icyo gukora imbere y'imitima ikunda yari muhagaze imbere. Yasabye abasore be kubika intwaro zabo, nuko yegera imbere asanganira Cyizere na Nikuze. Abagezeho Nikuze arekura Cyizere, agira ati, Cyizere ni muzima, ntabwo yapfuye, mukoreho urabyiyumvira.
nikuze yarafite ibyishimo byinshi mu ijwi rya kanyandekwe yari ruhukije buri cyarenzaho. Mu gihe bakiraho se wa Cyizere yaraje aza yiruka cyane avuye mu bwihisho, kuko abantu baramuneguraga bituma ajya kwihisha, yewe hari n'inkuru zavugaga ko yaba yari yahuye. Se wa Cyizere yaraje ahobera umuhungu waramukomeza cyane, numva urukundo rw'umubyeyi rurampumuriye. Abaryama barishimye, ibyari umunsi w'urupfu rwanjye biba umunsi wo kuzuka kwa Cyizere. Kanyandekwe yategetse ko Cyizere afatwa akajyanwa kure y'abandi, kuko bagomba kumuhata ibibazo akavuga impamvu yakinishije umuryango mugari wacu. Baramutwaye ubwo njye nsigaraho amasaha yo kuba mpumeka abariyongereye. Nikuze yagumye aho nuko ambwira ari kunseka ati, kamba ry'inkwi ryari rikubereye, abantu bose bari bishimiye kukubona uhinduka ivu, ariko ntiwishime da, n'ubundi urapfa. Ntacyo kurenzaho nari mfite, Nikuze yanciye igikororwa mu maso nuko arahindukira aragenda. Umuriro ukomeza kugurumanira hafi yanjye, numva ubushyuhe bwawo ariko utantwika. Buri muntu wese mu baryama yibazaga icyabaye kuri Cyizere, nubwo bamwe bakomezaga kubinshinja ariko nabyo bari babifitiye amatsiko. Mu kazu gato katagira izuba n'ukwezi ariko kagira urumuri, aho niho bari bashyize Cyizere nk'igihano cy'iminsi itatu, bamuziza kuba yarakinishije umuryango mugari w'abaryama. Kuko uretse n'abantu n'ubutaka bwacu bwari bwamaze kwizera ku butaka bw'ahandi bwamumize, nanjye baranziritse bagenda bankurura inzira yose nibaza iyo banjyana. Bidatinze bankira mu kazu bakazirikiraho imigozi myinshi cyane, nuko mbwirwa yuko ku munsi urakurikiraho aribwo ngomba guhabwa igihano cyanjye, ubuzima bukarangiriraho ngaho. Nicaye muri ako kazu kanjye nkumva impumuro ya Cyizere, ariko nkibwira ko ataraho hafi, wenda yarahari, ariko nkomeje gutega amatwi numva umuntu uri guhumeka nk'aho asinziriye. Nuko ndasuhuza mvuga nti, uraho yewe muntu? Ndategereza ngo numve igisubizo ndaheba, ubwoba buranyica ntangira gushakisha inzira insohoraho ngaho. Gusa numva ni impande enye zifite umuryango umwe, ndongera nti, niko yewe muntu kutavuga? Igisubizo ndakibura, ndavuga nti, akanjye kararangiye, noneho bampaye inyamaswa z'inkazi. Negereye umuryango ndataka cyane ntabaza nti, nihagira untabara nkize inzara z'iki gisimba. Uko nakavugije induru numvishe ijwi rigira riti, munyana we humura ni njyewe. Nuko ndiruhutsa kuko yari Cyizere wari uri mu kandi kazu. Nakurikiye ijwi numva mfite ibibazo byinshi, ariko nari nshaka no kumushimira kuko kare yamvanye mu ndimi z'umuriro. Mugihe ntaragira icyo mubwira, yatangije ibibazo byinshi cyane ambwira ati, kubera iki wabikoze? Ni iyihe myuka mibi yari yaguteye ku buryo wahinduka inyamaswa bigeze hariya? Ese wari uzi ko barakubabarira? Ijwi rye ryari ryuzuye agahinda ariko ririmo n'umujinya ndetse n'urukumbuzi yari amfitiye, byose narabyumvishe. Kubera ayo magambo yari amaze kumbwira, nahise menya ko bamubwiye ibyaha byanjye byose. Nuko negera neza aho ari kuvugira, ndamubwira nti, ase nabibasha gute? Nukuri ndi kurengana. Byari bigoye ko hagira umuryama n'umwe unyizera. Cyizere yarambajije ati, kandi Nikuze yarakwiboneye ufata umuhoro ugatema bucura, ni iki bucura yari yagukoreye kigatuma ushaka kumwica? Nikije imitima kuko nakundaga Nikuze cyane, nanze kumuharabika imbere y'umugabo we. Naramusubije nti, hagati yanjye nta n'umwe uzi uko byagenze, ahubwo bose ni njye baketse, kandi ni mu gihe, kuko igihe igisambo cyazaga gutera mu rugo ni njye na bucura twari duhari. Abandi bahageze basanga mfashe bucura nishwe n'agahinda nuzuye amaraso, bati ni wowe wamwishe. Nabuze icyo ndenzaho ariko sinemeye ko ari njyewe. Cyizere yari yabwiwe inkuru yose, arambaza ati, kandi baragufashe uri guhunga? Mbonye ntakomeza kumusobanurira, ndamusubiza nti, nahawe ngo nawe ugire abo wizera, gusa ukuri kwanjye ndakukubwiye.
iyo ababucura yarashoboye kuvuga mwese mwamenye ukuri. Cyizere yikije imitima numva ashaka kumfasha ngize ngo ngiye kumushimira. Aratanga ambaza ati none si bya bari abasore baje kugufata bagasanga umwe muri bo yapfuye byo wabisobanura gute? Naramubwiye nti ibyo nabyo ndarengana, ese impumyi nkanjye nahangana gute? Abasore bari banziritse imigozi maze iminsi itatu ntarya ndetse ntanywa, ni gute byashoboka? Nuko wakavuza ukuri ubari mu butaka. Cyizere atavate hoya, abatangamuhamye barakubonye ukubitisha abantu inkuba, yewe n'imiyaga nuko. Nese muca mu ijambo ntuje mubaza nti ese izo nkuba n'imiyaga kuki zitaje kunkiza umuriro? Cyizere yashyize mu gaciro arambwira ati ndumva hari ukundi kuri abaryama batamenye. Nungamo nti ubuzima ni amayobera. Twembi twikije imitima haca amakanya nta n'umwe uvuga arakumiro gusa. Numva umwanya w'ibibazo byiwurarangiye. Ubwo nanjye cyari cyo gihe ngo amara amatsiko, nuko ndamubwira nti nubwo ejo nzapfa ariko wakoze gutuma nongera amasaha yo guhumeka. Ibisekuru bizabiguhera imigisha kandi nanjye nzabikwitura nunsanga kwa Nyamuzinda umwami w'abazimu. Cyizere yarasetse ati ese ushaka kubinyitura? Nanjye ndamusubiza nti ni gute nakwitura ineza wangiriye igihe umutima wanjye warihi wihebye? Roho yamaze kwakira gutandukana n'umubiri nibwo waje urandokora. Ni ukuri nkuri mu mwenda, sinzi uko nawe ukwishyura. Cyizere ahita ava ati kunyishyura biroroshye kandi icyo wakora nawe urakizi. Nubwo ntari nzi icyo ashaka naramusubije nti iyaba nari nzi icyo gukora mba nkigukoreye ubu nkifite ubuzima. Cyizere yarantunguye ntabwo yitaye ku bihe ndimo byanjye bya nyuma, yansabye icyo yari akeneye kuko yagize ati mpa urukundo urabukoze. Naratangiye ndamubaza nti gute naguha urukundo ejo ntazaba ndi muzima? Umbabarire ibyo ntibishoboka. Yahise ambaza ati ese ubaye uri muzima aho wankunda? Nanze kumubeshya nanga no kumusubiza kuko nari nzi ko nshobora kumubabaza kandi nari niyemeje kuva mu isi ndi umwere. Nahise mujijisha musaba ko yanganirira ukuntu yarokotse uruzi yijugunyemo ashaka kwiyahura. Yikije imitima maze arambwira ati n'ubu ndacyashaka gupfa ariko urupfu ntirunshaka, ariko uraramuka upfuye ni hahandi nanjye ndagusangayo. Nibajije imiterere y'isi iranyobera, bamwe baba barwana no kubaho abandi bari kurwana no kwiyambura ubuzima, mu gihe hari n'abandi baba barwana no kwambura abandi ubuzima. Cyizere yarakomeje ati uruzi rwarantwaye runkubita hirya no hino, nuko mbura ubwenge aho nongeye kubumburira amaso nisanze mu kibaya ndyamye mfite ibikomere ku mutwe ariko hariho n'imiti. Nabanje kugira ngo ndikorota mbona hakurya ku mugezi hicaye umusore ucaniye ibyatsi. Nubwo nari mu buribwe narahagurutse ndamwegera nawe arahindukira arandeba. Ntegereza kumva icyo ambwira ndaheba, nuko ndamubaza nti kuki wandokoye kandi nari nshaka kwipfira? Nategereje ko nsubiza ndabibura ahubwo akomeza kuntunganyiriza imiti. Arangije kuyitunganya atunga agatoki hasi ansaba kuryama, nuko ndabikora akomeza kumvura. Namubajije ibibazo byinshi ntiyansubiza, nuko amaze kumvura mbona yegereye hirya azanye umwirongi. Cyizere akimara kuvuga umwirongi nafashwe n'ibizonga mubiri umubiri wose. Mubaza nihuse nti wamenye uko yitwa? Kuko njye nari nzi neza ko ari intwari. Cyizere ataransubiza nikuze yaje amugemuriye ibyo kurya. Nanjye ngumana amatsiko gutya ariko mfite kwizera kwinshi cyane ko ntwara umusore nakunze akiri muzima. Numvishe nifuje kongera guhura nawe nkamubwira ko mukunda, ariko ntibyari gukunda kuko urupfu rwari ruri kwihuta kurusha ijwi ry'umwirongi we.